Mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana mwe bakunzi bakadasohoka ba Shenge Africa. Abakoresha Facebook hari abantu bajya babona bafite izina rimwe kuri Facebook, ariko babigerageza bakabona ntibikunze. Bakibaza rero ukuntu byaba bigenda kugira ngo umuntu agire izina rimwe kuri Facebook. Uyu munsi twishimiye kubagezaho inzira zose wakoresha kugira ngo nawe ugire izina rimwe kuri Facebook. Tubahaye ikaze tubibutsa gukanda subscribe n'akazogera aho hasi. Murakaza neza. Inzira ya mbere, uri bufungure Play Store yawe, hanyuma ujya aho bashakira ama app n'amagame, ushake application bita Indonesia VPN. Ushakishe kuri ngiyi gusa ngiye nsanzwe nyifitemo. Hanyuma usubire muri Play Store yawe ushakishe indi application bita Open VPN for Android. Hanyuma ubyemezeho uyesitaremo, gusa ngiye nsanzwe nyifitemo. Hanyuma ubivemo ujye gushaka application Indonesia VPN yandi twafunguye mbere. Gusa ngiye yari ikonegise, reka mbanze mbikuremo mbibereke. Hanyuma ubu yabaye connected, ushobora kuyikoresha nta kibazo. Hanyuma ujye aho usanzwe ugira kuri Facebook, ngiye nsanzwe nyigira kuri Opera Mini. Kanda hano handitse setting and privacy, ni hasi uri kuri Facebook. Hanyuma ujye ahanditse personal information, haba hariho update your name, phone numbers and email address. Wakande. Hanyuma ujye ahanditse name, handitse name niho urahita ukanda. Dore amazina yanjye. Hanyuma ujye ahantu handitse Bahasa Indonesia, ubwo ni ukumanuka hasi wagiye mu ndimi. Hanyuma ugiye ku izina ushaka gukuraho cyangwa iryo ushaka kwitwa aba ari ryo usiga. Njye nahisemo kwitwa umwanditsi gusa. Hanyuma ujye ahanditse tinjaho perubahan, haba ariho ukanda. Hanyuma dore hariya naho ushyira password yawe kugira ngo ubyemeze. Hanyuma urangije gushyiramo password zawe, ihita ukanda munsi yaho aho h'ubururu
handitse simpani perbahan. Hanyuma ubwo izina ryawe rimwe wabashije kurigeraho ukabasha kurikoresha nta kindi kibazo. Iyo urangije uhita usubira mu rurimi ukoresha kugira bitaza kukugora. Murakoze, icyo tubabwira no gukomeza gukanda subscribe kuri channel yacu Shenge Africa kugira ngo mutazacikwa utundi tuvideo twigisha. Ndabashimira.